nkuko nababwiye nkuko navugaga ni nibuye gutegura one note ikintu cy'ambere ukora nuko uya muri browser runaka ukoresha wakoresha Google Chrome wakoresha Mozilla wakoresha Edge Microsoft browser yose twabonye ushobora kwakoresha wayikoresha hanyuma ukandikamo Office 335 login so turabizi neza ko ari horebu yatuguriye aho tuzatubika ibintu byacu tukanayifashisha hanyuma rero urahita ubona aha ukandemo hano so numara gukandamo hariya urahita uzaha ariko hangaha hagera umuntu usanzwe yarakoze login ku muntu utarakora login no kuvuga ngo kambe nkukoze logout ngo ndimo ndavuga ku bantu bashyashya icyo uhita ukora yumaze ukanda hariya muri office 335 muri login uhita uza ukagera hano iyo ugeze aha rero ukanda muri ijambo bita sign in ukarikandamo wamara kurikandamo ugahita uza hano bakakubaza ngo enter your Gmail your Microsoft account ukayishyiramo imwe rebu yaguhaye ugahita ushyiramo na password hanyuma ugakanda sign in yego hanyuma mashini kubaza niba wifuza kuba ushaka kubika ikubikira password cyangwa se niba ari yes cyangwa ari hoya uzavuga yes iyo computer ari yawe nta kibazo ariko uzavuga no mu gihe computer atari yawe so hanyuma uzahita wisanga hano muri application nyinshi dusanga muri office 365 so mbona no kuvuga ngo niba ujya wifuza office 335 wanakanda hano ndetse ngo install ngira ngo urahabona ukayidownloadinga ukayinstalla mu gihe computer yawe ariko hano bigusaba gukuramo office risanzwemo hanyuma ugashyiramo iyi ngiyi izana na Word na Excel na PowerPoint iz application zose birazanana yimaze kuyidownloadinga so hanyuma rero twizere twibukiranye neza ko isomo tugiye kwiga ari ugukoresha sorry ari ugutegura note muri one note one note rero uza hano mutudomo twawe 9 mutudomo twawe 9 hano ugakandamo nukandamo haragaragara application ngiyi hano one note ngiyi hanyuma niturangiza tuyifungure so mu buryo bwa definition uribaza ngo one note ni iki one note ni online collaboration book where you can insert file video audio and records so and also you share the link to the people you want to collaborate with so ngira ngo usange byumvikana none wahangaha ni wuje gutegura igitabo cyawe urakora kuri iri jambo handitseho ngo ni you notebook bakoresha ijambo book kubera ko igitabo kigira amastory menshi kandi ayo mastory buri story kayo ifite amapage ayihatse cyangwa se ayigize so that's why you call it notebook so wakora umuzingo wa page 1000 kandi urimo content zose ushaka kuba wategurira abantu that's why we call it one note so then afuta ahangaha urakita izina cyo gitabo cyawe kita izina reka tukite biology content no rugero uhita ukanda create okay so nukanda create gito cyane okay niba bitagaragara neza reka ngerageze kongera screen ndebe ko kangire kuri zoom ijana 50 wenda cyangwa se reka ngabanye gatoya ye byose biraza kuba byakwemera hano biragaragara cyane yego sawa aha rero
twarimo twiga uburyo dukoresha n'ubundi one note twari tumaze gu kwita izina session yacu cyangwa se igitabo cyacu cyose twakise biology content. So noneho iki ni igitabo cyose, iki gitabo tujye kugishyiramo ama session abiri. Hano hari icyo twita add session, tugiye kwadingaho session ya mbere. Iyi session ya mbere reka tuyite digestive system. Tugiye gutangira kuri rya somo. Digestive system ngiyi, hanyuma iyi ni session ya mbere cyangwa se numuzingo wa mbere ugiye kugirwa n'amapage menshi. So urabona hano handitse ngo untitled page. Aha rero tujye gushyiraho page ya mbere. Page ya mbere, page 1, tuyite izina. Iyi page ya mbere irabigizwe na nama definition. Definition, nama definitions and key points. Yego, key points. Nindangiza aha ndatangira nandike noneho ibyo bintu by'ingenzi bigize digestive system. Ngiye ndahita njya muri Google. Ninjya muri Google ndahita nandikaho ngo definition, a definition. Konegisira muri kubyumva ibyo ndi kuvugara. Hello? Kana. Urumvikana? Ire gucika. Byari bicitseho nayo mbyumvise byabicitse. Ahubwo ngiye n'amashusho. Byari bicitse. Amashusho. Aha. So definition of digestive system. Aha. So nkuko mubibona baraduhereza hano. Noneho hano hari definition by Wikipedia. Iyishatse nayo wayiselectinga ukayikopia, hanyuma ukajya mu gitabo cyawe ukandikaho ati it is human digestive system consist of gastro intestinal tract. So ariko iyi wakumvita itaryoshye wayikuramo ukagenda ugaselectinga iyindi ijyanye n'uko ubyumva. Wakanda muri iyi linki igafunguka, warangiza ukaza ukareba indi definition ijyanye n'uko wifuza cyangwa se iryoshye kuruta izindi ugaselectinga, warangiza ukayikopi. You see, then you copy, make a copy, then after you come and paste in your book. You see, so this is definition of digestive system. Hanyuma munsi rero wavuga uti reka ndebe key points. Key points kamanuka, hano ukaza ugashyiraho points z'ingenzi ugashyiraho gutya. Ariko urabona ko yahindutse ubururu, wayiselectinga ukayihindura ibara ushaka, wayihindura umutuku cyangwa se irindi bara ukeneye. Yego, hanyuma wakora underline ubikeneye, wayigira italic mu gihe ubikeneye, hanyuma ukaza ukareba key points. Ukareba key points za digestive system. So key points of the digestive system ugakanda enter. Urabona ko bazituzanira, hanyuma ukaba waselectinga ibyo wumva ukeneye za key points, hanyuma ukaselectinga ugakopia ukaza ugapastinga, also you paste here. Hari absorption, ngira ngo biri kugaragara hano.
aya nama main activities hari absorption hari pro hari na mechanical urabona izini za key points ukagenda uzerekana abanyeshuri bakabasha kuzibona kugira ngo urazibona. Aha, iyi rero yari page 1 igizwe na definition and key points. Tugiye kongeraho hano add page, urakandaho, then you add page, urayita page 2. Page 2, nurangiza ushireho na title, ushatse wanayishyiraho ukavuga uti irabigizwe na parts. Parts of digestive system. Hanyuma ukakanda hano ugatangira ukandika. Ukongera ugasubira muri Google ukandikamo the parts. Parts of digestive system zikaza warangiza ugahitamo ifoto n'urugero. Iyi foto urabona kwikuza ukahitamo igaragara neza warangiza ukayifungura cyane n'urugero. Kareba kigaragara ugashyiramo ubundi ukayifu ukakora right click ugapasting. Tureke ishobora kuba yaza right click copy image katurebe ko yemera kujyamo tuze hano dukore paste turebe ko ifoto yemera kujyamo. Urabona ko iri kuba loaded buraho masago na makeya irabigezemo. So then after I know when we twabonye ushobora ku insertinga urabona yagezemo ngiyi rwose inarimo imeze neza cyane. The parts of the digestive system hanyuma ukongeraho indi page ngira ngo turi kubibona ukaba wakongeraho wenda se function. So iyi page tuyita izina tuyite functions of some parts. So uze hano hasi hanyuma noneho ujye gushaka nanone muri Google wandikemo uti the function the function of the parts of digestive system hanyuma kandi enter baraguhereza ibice bigize n'umumaro wayo. So hano habitwereka you come like this you select then you paste. Urabona bagende batwereka uko biteye importance of some parts. So uraselectinga uraselectinga utuntu twingenzi. Hanyuma urabona ngutu rwose ukore copy nurangiza ujye muri book yawe upasting. Urabona ko ro byagezemo ni ibice n'icyo bigiye bimaze. Hanyuma warangiza ukinsatinga ho table waza hano muri insert ugashyiraho table niba uyikeneye washyiraho table. Bitewe nibyo ushaka gushyiramo ugashyiraho 1 2 n'urugero 3 ugakomeza 4. Bitewe nibyo ushaka gushyiramo arugashyiramo part 1 hano part 2 part 3 part 4. So aha rero ushobora kongeramo ufite gukora draw ufite kudrawinga bitewe nibyo ukeneye. Wa drawinga you can draw something. Niba wifuza kuba wakora ikintu wa drawinga hano naho biremera. So also what you can do here ufite gushyira mu mathematical issue. Hello? Hello?
aha rero ushobora gushyiramo matematiko ukanza hano muri matematiko ufite kongeramo equation ugakanda hano ukaba wakongeramo equation. Allo? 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 Yes, allo? Turakumva. Aha. So aha rero ufite gutayipingamo ugatayipinga. Yego. Nko ngo washiramo in a graph of inequalities ukabayishiramo ukaba wayandikamo cyangwa ugasovinga hose nabyo birashoboka. You see? Haba harimo utuntu twinshi hano. So aha rero nibyo nabwiraga uramutse ugiye muri view wajyaho muri page kara cyangwa se ugiye muri page kara wahitamo page ushaka kwifashisha waza hano ugashyiraho page urabona ko page ihinduka cyangwa se page uri kwandikaho irahinduka birashoboka. Aha, reading view ni wowe wahitamo uko wasoma ushatse wanashyira mu byo twita immersive reader. Immersive reader nk'aha ngaha ndi kwandika njyewe nshyize muri immersive reader mashine iransomera. Reka nshyire muri immersive reader mashine yo ihita insomera ikansomera ibintu nanditse mu gihe wenda se mfite ikibazo cy'amaso. Okay. Important points. Digestion is important for breaking down food into nutrients, which the body uses for energy, growth, and cell repair. Digestion works by moving food through the gastrointestinal, GI, tract. Digestion begins in the mouth with chewing and ends in the small intestine. As food passes through the GI tract, it mixes with digestive juices, causing large... So, ugastopinga cyangwa se ugakomeza yamara kugusomera niba hari amagambo wumva utaruzi gusoma neza ugasubira hano ugasoma ugakora ugasubira inyuma hanyuma ikabasha kuba yarekeraho ariko imaze kudusomera uru rupapuro. So hanyuma rero yari session ya mbere mumbabare turaza kwihuta yari aha. So aha rero Muhiru waza kudufasha kujya ngo twubahirize igihe. Aha. So editing note. So kugira ngo usubire watangiriye nuko ujya hari yangira ngo mubaye umwe abahabona. So ukanda hari hejuru kugira ngo usubireyo. Noneho warangiza ukongera hano other session. Session ya kabiri twanditseho respiratory. Respiratory system. Aha. Noneho urabona ko imaze kujyaho naho nakwandikaho definition. Yes. Hanyuma nkaza hano ngatangira nkandika naho nkajya kuri internet nkabikora nkuko nagiye mbikora nkandikaho definition of respiratory system barahita bayima nindangiza nze nkandemo hano nze mpitemo content iryoshye then I select interesting content urayibona more copy. Ariko hano ba my respiratory system for yo kunyoni urabona hano hano mfite guhita kiraho another page ngashiraho main function norugero main functions hanyuma. So aha main functions ufite kuza ukajya kuri internet bisanzwe ukongera ugashakisha main function kavuga uti main function of respiratory system urabona ko bahita biguhereza
hanyuma ukaza ugaselectinga izo main functions ugaselectinga yo content then afuta ukaza muri muri why note yawe ugashyira muri book wise biology content so ndizera hari ko buri wese ari kubibona hanyuma reka turebe icyo wakora kindi yumaze gucreatinga content yawe hano barakubaza ngo edit in desktop app why editinga muri desktop app use the full functionality of Microsoft Notes so aha rero na makuru yandi hari application udownloadinga cyangwa kuri computer yawe ikajya gufasha kuba wa editinga igihe cyose ukenereye kandi ikaba synchronized online cyangwa se bigahita byijyana online so hanyuma rero reka ture ni umaze gukora ama pages twari tumaze kubona uko ushobora kwisatingamo aha noneho reka twongereho page ya gatatu tuyite image noneho tuze ture ikintu wa insertingamo ukanda hano insert ugakora insert picture yego nokora insert picture barakubaza kwishakinga kuri online cyangwa se kuri from camera urabona ko wa camera uziko machine igira webcam urabona ko irankamera nimara ku nkamera ngiye mfata ifoto like this ubwo numva ngo nawe niba ugufata ifoto yo muri environment ubwo atunze muri environment warangiza ugakanda insert iyo foto ihiba inserted muri ya document yawe nano urabona ko ifoto yamaze kuhagera ngira ngo ifoto yahageze ikiba gisigaye nuko yidetinga ukayigira nini cyangwa se ukayigira ntoya bitewe nuko byifuza kandi nanone aha tuvugana hepfo hano wahashyiramo indi foto ifoto wabukuye kuri internet wazwe jamu insert bisanzwe ukajya insert ukajya hano from online ukayikandamo wagera hano ugahita wandikamo ibyo ushaka ukandikamo foto of respiratory system urayibona hanyuma ugakanda enter key machine la browsing kuri internet iguhereza amafoto uhitemo ifoto wumva ikunogeye urabona wahitamo imwe hanyuma reka miteme yingi yiwenda nimara kuyihitamo ndamanuka hano nze mu ijambo bita insert so ukuro ni gutegura note zawe ukazishyiramo ibintu byose ukeneye ukayishyiramo ama audio aha urabona ko ifoto yamaze kugeramo ngiyi rwose hanyuma wanashyiramo audio nukanda kuri audio ibyo uravuga byose irabikuri codinga urayibona hano audio recording ngiyi hano urabona hano hejuru hari amasegonda 8 amasegonda 9 hari iminota 3 n'amasegonda 26 byo bimaze kurangira ugikeneye kuri codinga urongo ugakandaho ukarecordinga audio ya kabiri isobanura nyine ibyo wahaye abanyeshuri cyangwa se ibiri muri one note yawe book so de kanse ngukarukira hangaha ahubwo no mbereka kandi kantu ndabona n'amasaha ariko kugenda sa nkashira tumaze kugira saa 10 kandi nababwiye ko ari ikindi kintu dushaka kuvugaho tubonye uburyo bategura one note ahubwo tugiye kureba ukuntu wa sharing so urakanda hano stop recording kugira ngo ya audio yawe yisavinge muri document yawe muhire muranyumva ego turakumva okay thank you very much so ndimo nacunguza uburyo umwete ubwo maze gutegura igitabo cyanjye kitwa biology content ko narimba bwembabwiye ko maze gutegura igitabo kigizwe kitwa biology content kigizwe na session ebyiri ya mbere digestive system ya kabiri respiratory system kandi buri session ifite content yayo mu buryo butandukanye so wategura gatabo rero ka content hanyuma ugasheringa link ku banyeshuri bakaza ugasoma noneho muri session ya gatatu twashyiraho imyitozo nka quiz kuburyo umwana azasoma content yagera hepfo bakamuhereza
quiz. Hano ndahita nandikaho session, nandikaho quiz, nandikaho ngo overall, overall quiz. Nuvuga ngo ni quiz irabisamarizinga biriya bintu. Ahangaha na wabyita quiz 1. Ni ubikeneye cyangwa ukandikaho quiz gusa, hanyuma akaza gufungura gusa ahita abona quiz. Hanyuma uribaza ngo quiz iraza kubiteye ite? Aha nkuko mubireba hari insert. So kimwe nuko wagenda ugategura link ku ruhande ukaza kuyute kuyinsatinga mahanga. Dukanda hano turebe ibintu twasanga. Nidusanga hano turasangamo speakers meeting, meeting detail. So kugira ngo utegure quiz rero urasubira mu tudomo twawe. Aha utegure quiz uze gushyiramo link. So mwihangane ngiye gushyiramo agakwizi ko masagona makeya cyane. Ndasubira ahangaha, reka mfungure indi tab cyangwa ahite njyamo hano, hanyuma ntegure fomu. Ngiyi fomu mitemo fomu, yego urabona ko fomu ihita ifunguka. Hano fomu yanjye ndaje hano handitse ngo ni quiz, ndakanda hano ni quiz. Namwe tunye tujye gutegura quiz, nandikemo ifunguke. Quiz yanjye mubyibuke ko ndabaza ibibazo kuri digestive system na respiratory system. Ndakanda hano nandikemo quiz, quiz nshyiremo n'itariki, sibyo, kugira ngo wenda se nzabashe kuzitandukanya n'izindi nagiye ntanga. Nindangiza kiremo description, description ndakandamo nandikeho wenda se name of teacher. Mwihangane ntabwo ndi butinde. Kireho wenda Samuel, kireho instruction hande enter, kireho ni Max. Max ndashyiraho wenda se ku manota 20. Nindangiza niba n'ikindi nkeneye instruction nazishyiraho, if it is needed nkazishyiraho, nkashyiraho iya mbere, nkashyiraho iya kabiri, narangiza nkazano add new, nkahitamo multiple choice. Yego ni urugero multiple choice question nkashyiraho ni the main. The main function ni urugero kimwe nuko najya kwishaka online. Online najya ngafungura indi tab hano, nkaza nkayandikamo ngo quiz kuri internet ziba zihari. Quiz on digestive system, ikoze murebe ngiza hano quiz baraziduhereza online. Urabona ngizi, nihangane gatoya, ngizi za multiple choice. Njye wicyo ndakenera gusa no gukopia kabazo, nkagakopia nkaza muri quiz yanjye nkakora paste, narangiza nkaza kuri option 1 nkakandamo, nkasubira muri quiz hejuru hano nkahitamo akantu ka mbere 22 feet 30 inches. Nkahitamo hano 22 feet, nkaza hano kuri ubushono ya kabiri nkasubira muri ya quiz yanjye hejuru nkaselegitinga kano, urakabona, nkaza muri quiz nkapestinga, nkajya hano add option nkasubira quiz, nkahitamo akandi kantu nkakopia nkasubira quiz hejuru. So namara gushyiramo utubazo twanjye, nkahita nza nkahitamo ikibazo cy'ukuri. Niba ari iki ngiki cya mbere, iki ngiki cyo cy'ukuri, ndahita mvivura hano kugira ngo sisiteme ibashe kumenya icy'ukuri. Hano haranditse ngo points, ndahita nshyiramo amanota, nshyiramo amanota wenda se ata 4. Nindangiza manuke hasi nkore kuri add question. Ngiye gushyiramo ikibazo kimwe cyonyine, ubundi duse nk'abasoza iyi session, nacyo kibe multiple choice.
Okay, mvuge ngo what is a respiratory system? What is the respiratory system? Question mark. Hanyuma kuri obushono ndajya kureba hano mvuge ngo what is respiratory? Well, what is respiration? For example, respiration. Urabona ko barama utuntu twinshi cyane. Hano barama ngo ni it is action of breathing. Ndayihitamo nyi selecting. Nindangiza nje muri quiz yanjye ngi hano hejuru. Nandikemo igisubizo cya mbere. Hano nongereho mvuge ngo no solution, ni urugero. No challenging umwana mwihangane ndarekera gutya agasuzo kanye ni kano hanyuma nako gafite amanota 4 noneho ngiye wicyo ndakora ndahita hano nkora ngo sharing ariko mbere yuko sharing nareba niba nta setting zi nakora hano so setting nazikora ngi hano nahitamo hano nkavuga ngo anyone with the link can respond buri wese uraza kubona iyi link aze kuba yasubiza kuko nkizemo hano honorary people in my organization byasaba ko umuntu wese ayisubiza afite Microsoft account ariko nkizemo hano wari wese na sharing yabasha gusubiza iyi quiz so it recommended gushyira hano kugira ngo hatagira umuntu uza kwifungura bikanga so hano handitse accept responses kobera ko ino link ibiri kwemeye zageze okay nareke yaho hano ndakopia ndakora share none u system irama link ndakanda hano nyigire ntoya nyikopie ite nisubira muri word yanjye nako muri ya one note yanjye wari note okay ni hano ngahano ndahita nkira mu ngo open here to perform a quiz. Okay, kano kaunda gaselectinga. Yego. Ngashire mu ibara rimeze gutya. Noneho kireho tudomo tubiri kireho ya link yanjye pasting. So urabona ko link yanjye yageze. Umwana nabasha ku Umwana nahagera azakanda kuri link bamuhe bahita funguka ya kwizi ngira ngo murayibona ko kwizi yahageze azahita yifungura akore kwizi ibintu bigende neza so hanyuma noneho niba hari abari mu nshaka gusheringa zino note zanje ndakanda kuri share n'ubundi uko bisanzwe noneho ntware link ngiyi link ha hano ndashiraho anyone with the link can edit ndamubuza ntabwo ashobora kweditinga quiz yanjye nateguye cyangwa se content nateguye ndashyiraho gusa hano ndahita amafunga kugira ngo atemerwa kweditinga arareba akore ibyo akora ariko ntabwo arabayemerewe gufu kweditinga link ndakora apply nindangiza ndakora hano copy nkopiye link y'iyi document nise training so digit nise biology system hanyuma nkopiye link ngende ahanganye kopiye link copied inze ku rubuga rekanze inze ku rubuga rwacu ngaha noneho nkande hano turi kuganira muri message mu rugero ndahita nkora paste hano nandika ngo biology biology hanyuma ite yonje muri chat yanjye hano twaganire ngakora paste link itizaho nkahita nkora send mwese link mukaba mwayibona so mwese muramutse mugiye muri chat murabona link ya biology nateguye muri igizwe na ya book ya biology irimo ya ma session abiri ibintu bikagenda neza so rero mwakoze cyane kwitabira no somo navuga ngo rirarangiye
ibindi muzagenda mu byexploita mu gihe muzaba mwagiye namwe kwitegurira isomo. So hanyuma rero niba ari umuntu ufite ikibazo yambwira, hanyuma tugatanga itangazo ku kantu gato tugiye kuba twavuga, no tugakorozinga session y'uyu munsi.